Sohoka, genda, genda, genda ujye kuzana ababyeyi. Ariko uyu mwana wamubonye. Genda, hoshi, genda, genda uzane. Nta, oya, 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 haguruka. Uyu mwana warabibonye. Oya, uyu mwana yarananiranye. Wumva nabi, noneho ingeso mbi ufite. Arwana nabo. Aranyica, aranyica. Ibyo ntabwo bindeba. Aranyica. Genda uzane ababyeyi. Oya, reka maze uyu mwana ageze kurwana n'abanyeshuri, abandi banyeshuri birirwa batongana. Ese nawe warabibonye ko adashobotse uyu mwana? Batongana. Aranyica barwana noneho. Abandi banyeshuri wabatesheje umutwe ngo ni wowe ubiba. Ariko reba uko aba yaje yambaye. Umunyeshuri muzima ni ukuyambara. Yazanduza abandi Ese bana. waruje muri dushe, waruje he? Gutira mu giti cy'amapera akaba yararumbutse, ndanyura ko kumana. Nagende. Hajya no mu rugo na nijoro nibura. Abanyeshuri baragwira. Genda uzane ababyeyi. Genda uzagaruke. Si uyu mwana ananiranye. Yarananiranye, abandi bana bari bararambiwe. Tesha Kado, ntabwo unyumva? Ndakumva. Amakuru yawe? Ni meza. Urava he? Isaha utaragira ukaba utashye, bigenze bite? Urabona ku ishuri baranyirukanye. Bakwirukaniye iki? Njye ndaranje abandi banyeshuri. Urabaderanje? Gutya na gutya, baba bafite amakaramu nkayabiba, amatushe, urabona. Muri make ntabwo bakubeshya, ibyo bakwirukaniye ni ukuri. Maîtresse Ese sha, ugize kuba ureshya n'igiceri cy'abiri cyangwa se akayunguruzo kayungura imyumbati, ugakubagana nk'umurizo w'ihene, ntutekereza ko uzayiga ukayarangiza? Nkawe utangiye kunuka, kandi ndagira ngo ni urabona papa wanjye ni umusirikare. Aramaze. Sibyo, papa wanjye yagiye mu butumwa hanze. None se wamumariye iki nyine? None se wambabariye koko wa mubyeyi we, tugasubira inyuma ukajya kumvugana, ukagenda witwa kuri umubyeyi wanjye? Njyewe umugabo wiyubashye, njyewe mvuga ko nabyaye umwana ureshya n'ifundi. Ndabona ufite uruhare nk'urwa data. Uramaze, uru ni uruhare, ntabwo uruhare wanjije. Ntabwo nzongera. Muri make njye gufasha amafuti yawe, mbeshye ko ndi umubyeyi wawe. N'ubundi uri nk'umubyeyi wanjye erega, ungana na data. Njye ntabwo mbyara abana b'imbwa nkawe ariko. Are you sure, Emmanuel? Ntabwo ndi. Ugukubagana kwawe nabwo byakuviramo n'ububwa. Urumvamo koko. Ushobora kutamuka ukabwejagura, imizimuka n'imbwa nyambwa zatojwe, ariko ushobora kubwejagura kuko wenda ushobora kuri akabwana. Ugiye buranagira ngo nawe ugiye kumbera nk'umubyeyi koko, nutangiye kunuka ngo ndi imbwa. Nagakora umubyeyi ko ngomba kubanza nakwigisha. Ikigaragara cyo wajya ku ishuri ukuze, ntabwo uri umwana. Ngwino koko. Wakaba uri intangarugero, niba uri na mugufi ntibivuze ko uri umwana. Oya, umpane nk'umubyeyi. Reka nakwiteye uzi izi mvi ni ukuba ko ari imigwegwe sha, ubyina intore, iyi ni imigara gupfukiye mu mutwe. Nyama, urabona se ntari umwana? Urabona hari ubwanwa mfite. Utegereje kuzakura. Ubwo umenye ko hari n'abana baba barakuriye mu nda. Umuri utegereje kuzakura ukareshya n'uko ndeshya uko nguko. Erega umenye ko njya kuvuka abandi bana bavukiye amezi 9. Ariko njye mama yambwiye yuko namaze hafi imyaka 2 mu nda. Ubwo ni ukuvuga ko bivuze ngo wavutse ufite amenyo. Namaze amezi 18, nongeyeho andi amezi nk'ane. Ubu ufite amenyo uzi no kurya ibigori. Niko kubyimba imisaya. Urabona ibi atari ibihanga. Nyine wabyutse uhekenya ibigori bituma amenya kuka hakiri kare. Wambabariye, wambabariye. Harya ariko sinabwo ubundi simbona wagenda kuzisha witwa nde? Njyewe ubundi kera ntaratangira ishuri banyitaga Kibwa. None buri kabwa. Kubundi ku ishuri ninjye no kukubona mu byendege mvuga ko witwa nde? Uravuga ku izina ku ishuri bamamaga. Nyine izina rya nose nakujyana kuri umwana wanjye nkagenda mvuga ko ntazi izina ryawe, birashoboka? Nyine ku ishuri agenda uvuga ko nitwa Karabudiyane. Ende? Karabudiyane. Karabudiyane. Yore Karabudiyane koko. Nuko se ngene bakubaza ngo papa yitwa nde, uravuga ko ndinde? Uranzi? Nkuko nkubwiye izina ryanjye, nawe mbwira iryawe. Nitwa Pasteur Wanturiwe. Pasteur. Pasteur. Bose baranzi ikigo cyanyu, ushobora kuba n'abarimu baho mbazi. Turasenga uri pasiteri, ngire impuhwe dusubire inyuma, dore ikigo ngikiriye. Hariya niho wiga? Niho niga. Barakwirukanye neza Nta neza. kibazo, umpane nk'umwana, unkubite ku kibuno, sibyo? Kandi ndebe uko ndaza kubigenza. Najya ngira gutya se? Oya, unkubite tugeze ku ishuri. Nta nkoni iri hafi aha. Ngo mbanze mbere pete ndebe niba ntaza kubyica. Unkubite tugeze ku ishuri. We urarusimbutse sha. Ndajya nkugura amatwi gutya. Nta kibazo. Gutya. Nta Gutya niko kibazo. ndajya mbigenza. Urimo kumbabaza Ariko ninjya nsoza ndajya nshyiramo n'uruhu. Mbese nyine ndajya ngo ninkubite uze kubyemera. Erega pasiteri uri nk'umubyeyi wanjye. Oya, nyine umva nkubwire. Nimba wemera ko njya kukubona umubyeyi wawe nkakujyana ku ishuri, nyemera ko ibyo ndakorera byose urubyihangana nk'umubyeyi wawe nyine. Ndabyihangana nk'umubyeyi wanjye. Repeta rero. Ubwo ni ugukura ugutwi gutya, sibyo? Urabyumvise? Uzarekura. Gusa ukuboko nta soni. Wankubita imbere y'umwarimu se? Ku kibuno ndajya ngira gutya, sibyo? Tugende, tugende. Wumva gahunda nimwe, ndi paseri, wowe ukaba uri Karabudiyani. Tugende, zana akaboko. Ndagutimbura ariko urabeshyera ubusasha. Ikibazo ariko mbona nasubira mu ishuri. Ndagutimbura. Kandi pasiteri ninongera gukosa. Sibyo? Ceceka se, ujye uvuga ati papa. Papa. Eh. Ntabwo nongera gusubira, sibyo? Urampana mbyemere, sibyo? Ariko sinzongera kwiba amakaramu y'abanyeshuri bagenzi banjye twigana. Ubwo uraba umbereye umubyeyi. Monsieur, I told your mom to let you go and study in Nigeria. Si aba ngaba? Maîtresse, mwiriwe, makuru yanyu? Utarambaza uko niriwe, niwe mubyeyi w'umunyeshuri? Uyu ni Uyu. Uyu mwana ni uwanyu? Umwana w'ikinani mu kigo, umwana w'ikinani mu ishuri, ahantu hose yarananiranye. Niwe mubyeyi we? Mwe mumbwire ibirego bye byose, nshaka kubimenya. Niko. Yego. Mba umugabo usobanutse, kuki ufite umwana wumva nabi? Ego, birashoboka ko umuntu yaba ari umugabo akabyara imbwa. Banza uhere ku birenge bye. Namuguriye inkweto, sinzi aho yazishyize. Ubu abaje muri douche? Ntabwo mbizi. Reba uyu musatsi ku kigo uremewe? Ubuse yaba Kosha, nta rwembe naguze mu rugo. Oh my God. Reba. Uyu mwana. Reba amashati do. Umupesi washyize sha. Rebe. Amapesu. Noneho ikindi Abandi cyongeye. bana twigana baciye ibipesu. Ninde wananiranye? N'uyu mwana n'abanyeshuri, uwiba amakaramu, amakayi, none yarabazonze. N'uyu nguyu. N'uyu nguyu. Umwana yasohoka arira. Ese ubaye iki? Usanga ikosa ni iry'uyu nguyu. Umva, bavuze izina ry'uyu. Niko sha. Urumva tuzabijya dute? Niko sha. Karame. Duhisemo kumutuma umubyeyi ngo uze wumve amakosa ye. Umubyeyi namuzanye. Nuko musanze tugenda. Mahana we. Reka mbereke rero, uyu mwana ndamucishaho akanyafu, ndamukubita n'inshyi 22, uri kubyumva? Ndamukubita amavi mu mugongo abiri n'inshyi 22. Ibyo ntabwo Mu kwega twebwe amatwi bimukorere gusa, ku buryo kumuhana. agasuzuguro ke karamushiramo. Maîtresse, ntabwo nzongera. Twa twahisemo Ngiye kumwirukana kwihana, burundu. ndi umwana muzima. Twahisemo Niko kumwirukana. twabyumvaga, twagombaga Azanduza abandi kwirukana bana. burundu. Ese ubundi aratsinda? Atsinda bwahise mu byo namwirukana, ibyo ntibirimo. Reba. Ariko azi kuririmba umwana wanjye, kuririmba byarabizi. Kuririmba nyine ni ukwasa. Kuririmba no gukora siporo nibyo azi. Kuririmba no gukora siporo. No kwirukanka cyakora. Ibyo arabizi. Ese byo ntibabitangira amanota? Ayo yonyine niyo waza. Uyu mwana ashobora kuzavamo umuhige rega, ntimukabi umva mwabarezi bacu rero namwe. Abazungu bafite imyaka ingana? Uyu mwana rero Ah, afite imyaka yo ni mikeya, ikiyoni bavukiye rimwe kiguruka ahamanuka gusa. Ah, oya, ntabwo cyagenda nyine ko yiga mu wa mbere, ariko amaherezo azatsinda, bibaho. Kwiga ntabwo ugira imyaka, sibyo? Ibyo ntabwo twabireba, tureba discipline mu ishuri uko imeze. Niba byanze tushaka ubundi buryo. Wumvise sha? So mbwira. Hafi ya nayo. So mbwira. Sorry, oh, sorry, oh. May God not allow them, make them kill. Ntabwo uzongera? Ntabwo nzongera. Ntabwo uzongera? Ntabwo nzongera. Eh? Oya, ugomba Uzongera? Oya, wimuhanira hano, genda. Oya, ni uwo kunsebya, ni uwo kunsebya. Ntabwo nzongera. Ni uwo kunsebya buri munsi. Umugabo usobanutse wigira umwana w'ikinani nk'uyu nguyu? Oya, iki ni ikinani, yansebeje umugabo nkanjye nyine, eh? Noneho Amatuje. ariba mu ishuri rye, Buri munsi. akajya no mu yandi mashuri. Reka maze muhane imbere yanyu kugira atazigera yongera gusuzugura. Muhane rwose. Niko Karudiyani? We. Uzongera gusuzugura mwarimu? Papa wanjye pasiteri, ntabwo nzongera. Eh? Uri pasiteri, ubu ngiye no kujya ku Reba hano, reba hano, reba hano, reba hano! Buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri munsi! Wirira, wirira, reba! We, wirira, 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 wirira! Uzongera? Uzongera? Nzongera, papa. Kuki utuma bansuzugura? Reka mfukame imbere y'abarimu. Ntabwo nzongera. Ntuzongera, ntabwo uzongera. Ariko Ntabwo nzabisubira. urebe ukuntu ibigo twagoweza ntasana. Iyi ni inkweto? Umunyeshuri yiga. Urebe kandi mba nta kumba nageze. Iyi ni inkweto. Haguruka, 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 haguruka! Iyi ni inkweto? Oya, reba, reba, ndebera. Ko Karabudiya? Ndebera. Papa wambabaye. Nta nkweto mu rugo zihari? Inkweto. Uyu mukubita urukweto, fata inkweto. Iki? Papa wambabariye. Ntabwo iki kukimutimbura. Kọ́kọ́kọ́ gbé ngogo. Oh no. Neza, ubundi urinda kunkubita wowe uri papa, wowe uri papa, wowe uri papa, ntiduhure hano mu muhanda, papa si umusirikare. Twavuganye iki? Twavuganye iki? Twavuganye ibiki ko utangiye kunkubita? Nanjye ngomba kugukubita, noneho nanjye turarwa. Nkubwire ariko, nkubwire, twavuganye iki? Sinavuze ko ugiye Ntabwo ari umubyeyi papa. umubyeyi Papa wawe. ni umusirikare. Think say they wise. Mfashe umubyeyi gutya ngira ngo none urimo Abarezi gutereka. bapfushije bahagaze. Ariko twararushye koko, uzi ko twarushye? Ese wa mugabo wowe nta n'isoni ugira? Pasiti, ntiduhure hano mu muhanda. No be juju be that.